nyivuga reka mbanze nyishyireho nta kibazo. Ntabwo byoroshye sha umva. Iki cyumweru ntabwo yagombaga kukirenza n'ubundi. Ubu ngubu umaze kubona iyi ntuza mpita nyoherereza wa mudamu wa Canada tuzi nyine nawe ubiri mu mwene wa ariwe nawe yambuye amafaranga menshi sha miliyoni 30. Ubwo arabirebye arambwiye ati umva n'ubu kano kanya umuhuza mukozi wa Libya yaramaze kumuhamagara amaze kumubwira kugira ngo bavugane ukuntu iyi rubanza rugiye kuzagukomeza. Ibyo ngibyo nibyo bigiye gutuma Imana idukoramo kuko nigeze kukubwira ngo ntabwo Imana yakora mu basitari bisi ngo no mu basitari bo mu by'Imana nanirwe gukoramo. Nabonye feedback y'umuntu uri muri Amerika arambwira ngo iyi nkuru z'igihe arambwira ngo Bishop Gafaranga ntashobora narenza iminsi myinshi adafunzwe ni iminsi itatu yonyine. Uti ndimo ndumvamo ijwi ry'umuntu witwa Yago mu bantu ntabwo ari ahandi biturutse bije none ahangana icaye mu bantu bagomba gusengerwa nawe agasenga asengerwe Satani yamusabye. Uhamagaye ngira ngo mbanze menye ubuhanuzi watambukije kuri kiranuka. Watambukije ubuhanuzi bwinshi akunda zagura ku buhanuzi bwa Bishop Gafaranga. Impimuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Ibihe byiza nshuti y'abakunzi b'Impemburo TV reka nongere mbasuhuze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka nizere ko mumeze neza cyane. Bari mu gitondo muze kugira umunsi mwiza bari nimugoroba muze kugira ijoro ryiza. Ni Impemburo TV ni igihe cyawe cyo guhembuka no gahembura abandi. Kumwe na Kiranuka TV ushobora kunyarukira ukareba ibiganiro ugakora subscribe, share, comment ibintu bikagenda neza cyane. Imbere yanjye ndi kumwe na Ezekiel Rukundo. Nanjye imbere yanjye ndi kumwe na Vitali. Ndi kumwe n'umugabo Vitali. Aha ndakwakire cyane. Nanjye nishimiye ikaze mu mpaye mu izina rya Yesu. Amakuru y'iminsi mbese? Makuru y'iminsi tumeze neza turashima Imana. Waravuze. Ntabwo ari ukubura amazi iminsi ndi mu bihe byo gusenga. Kandi ibihe byo gusenga mfite ishingiro by'ibyo ndi gusengera kuko hari ibihamya Uwiteka ari kumpa by'umurimo ngiye gukora imbere aha ngaha. Ndi gusenga rero. Maze iminsi uri gusenga, uri gusengera ibyo bihe? Yes. Ariko kuri kiranuka hari inkuru naraye mbonye. Navuze ngo reka nze kukubaza iby'inkuru. Kubera ko hajemo ibintu byo gufunga, mbona hajemo ibintu by'amafaranga kuri Bishop Gafaranga. Iriya nkuru yasohotse kuri Bishop Gafaranga. Si bisanzwe se inkuru ntago zisohoka kuko bisanzwe. Inkuru zirasohoka kuko bisanzwe ariko kugira ngo usohore inkuru reka nze ndebe titre wayihaye. Ndaze mbirebe neza kugira ngo irabone. Karabaye ndebe utayisoma nabi da. Oya ndabire wanayinyoherereje ndebe. Nayiguhaye. Wayinyoherereje iriya nkuru? Hari ya Bishop Gafaranga. Uravuga ngo Bishop Gafaranga nasenge cyane vuba bidatinze ashobora kugezwa mu rukiko. Amafaranga arayazize. Yarayamize ahubwo. Oya, wanditseho ngo arayazize. Arayazize. Arayazize yego. Yarayamize. Yes. Ngo niwe ibyo ngibyo bivuze ntaga byanditse mu nkuru. Iyi nkuru wasohoye ndagira ngo uze kumbwira mu by'ukuri nk'abakunzi ba Bishop Gafaranga kuko ikiganiro nagipininze nakigupiningiye donc bagize impungenge ndetse nanjye nagize impungenge ndibaza navuga ngo ese nono aya makuru ese ni ukuri Bishop Gafaranga yafunzwe? Bishop Gafaranga agiye gufungwa ese byaje bite kugira ngo mutangaze ko Bishop Gafaranga agiye kwitaba urukiko ajya kugezwa mu rukiko? Ngiye nakiriye ubuhanuzi bw'umwe mu bakozi b'Imana tujya dukorana umurimo w'Imana kandi nawe ujya umukoresha n'ibindi bitangazamakuru biramukoresha witwa Nsayimpuhwe Jean d'Amour. Anzanira ubuhanuzi bw'abantu bagiye kujya muri gereza ndetse n'abandi bagiye gusohoka. Kuko mu byo yambwiraga ko umuntu witwa Ndimbati Imana imuhaye promosiyo yuko agiye gusohoka ishuri rye rirangiye. Hanyuma ambwira yuko ariko Bishop Gafaranga Imana yamweretse ko agiye kujya muri gereza azize amafaranga. Mukakira gutyo maze kubyumva ndabyumvira. Inkuru ndayeditinga nyishyira kuri YouTube. Ubwo content yabaye Gafaranga arafunzwe.
kuko niwe yari yibanzeho ase kuyishyiraho rero nyishyiraho nk'umuntu wakiriye inkuru kandi si niburiya si n'inkuru mbi kuko ni inkuru agomba kumenya yarangiza akajya imbere y'Imana agasenga Imana igakuzaho igifungo kuko si rimwe si kabiri Imana ikujijeho igifungo ku muntu igomba gukurikiraho rero n'ibyo ngibyo nta bindi iyo nkuru kimara kuyisohora byagenze ute njye nkimara kuyisohora hashize iminota itarenze nka 30 yonyine nabonye feedback y'umuntu uri muri Amerika arambira ngo iyi nkuru zigihe arambira ngo Bishop Gafaranga ntashobora narenze iminsi myinshi adafunzwe ni iminsi 3 yonyine uti Bishop Gafaranga narenze none se nyine biri seriye bo reka tubaze dusenge tuze tuyijemo neza hanyuma ubimbire neza abantu bataza kugira ngo nge n'ubuhanuzi ndi guhanura we ntaga ari ubuhanuzi we ibintu uri kuvuga ni ibintu uhagazeho ni ibintu magazeho na makuru wakiri wahawe yuko atarenze iminsi 3 atarajya muri gereza reka tubaze dusenge banza usenge kino kiganiro kugira ngo kize guhembura imitima y'abantu kandi kize no gufasha umuvandimwe umukozi w'Imana Bishop Gafaranga nawe abe ntabe yajya hari ahantu kuko arantu ntabwo ari heza kamemo njyewe reka dusenge narahabonye mu minsi ishize merutse kuvayo ariko reka dusenge reka tubanze dusenge Data mu izina rya Yesu ndagushimiye kandi ndaguhimbaje kuri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Imana y'ukuri yo kwizerwa Imana y'imbaraga ndetse y'imbabazi nyinshi nje imbere ya kamera zitandukanye muri uyu mwanya kandi nje imbere ya screen z'amatelefoni ndetse n'amamashini yaba ya leta yaba y'ibigo bikomeye impande zose zisi nje imbere yabo ariko ndagira ngo singira uwo nkomeretse umutima ahubwo ijambo ryose rigiye kuva mu kanwa kanjye riba umuti uvura igikomere amaranye iminsi mu izina rya Yesu ndategekesha imbaraga z'umwuka wera ndategekesha ubutware ndetse n'ubushobozi buturuka kuri wowe kubw'impano y'Imana nk'itara ry'itabaza rigomba gucanira muri twe abari wowe uyobora iki kiganiro mu izina rya Kristo Yesu mbisabye nizeye amen amen nge sindibuze kujya kure y'iyi nkuru mbo gusa cyo hagataho ngaho nubwa mbere dukoranye ikiganiro waribarutse uretse ko nzaza kugusura nubwa mbere byarahuriranye bihurirana nuko nari ndi mu bukwe sinabona ukuntu nza ariko ubu ngubu umaze kuruhuka ntekereza ko uyu ni umunsi wa kabiri mvuye mu rugo ya ariko reka manze mvuge ngo felicitations kandi Imana ishimwe ko yabahaye umwana muzima ikabahereza n'umukobwa n'umuhungu n'umuhungu ikabahereza umwana w'umuhungu mwiza cyane turazaza kumuterura rwose ni karibu rwose zaza kumuterura abakunzi b'impemburo TV reka manze mbabwire ngo mu minsi mikeya wa mwana twasengeye Arugwa bageze bahanuye ba pastor Fani bakaza mu rugo bagasinga Imana yaramutanze nukuri nzaza nzaza kureba umwana karibu rwose nta kibazo abantu barabintuma utagira ngo ndikubikubwira gutyo gusa no mu bukwe hari kubura nk'iminsi ngarambwati ngo eze kiyere kubyo utagiye kureba umwana no gati ngo murabona ko ntago byapfa gukunda ntago ntaje imbere y'umwana nta n'igikeri cy'icumi ufite cyabumba ese ubu ngubu kandi mu bukwe ni iki byose gira ngo warabibonye ariko tuzaza twari tubanje kukubwira ngo felicitations musubire yo ntamaho yego kandi Imana ishimwe Imana ibakomereze amaboko katinga gato kamera yanjye felicitations n'ukuri murakoze ariko nange madam mubwire ngo n'ukuri felicitations Imana ikomeze bashyigikire amen ariko nange reka mvuge ngo felicitations yego kuri wowe kuko urumva ni ibitangaza bihuriranye byarahuriranye kandi muranshimiye Imana yuko bugiye guhurirana n'ubwa papa Charirere nabyo byibuka mbo ibyo byihorere tuzabivugaho tuzabigarukaho ariko ndashimira Imana yo kabya ko vitari uyu munsi twicaranye ni umugabo mu bagabo ubu nawe ari mu bantu bazi inshingano z'abagabo noneho ubu twaganira noneho nkizigura nka kubwanti nuko oya uri kuganira n'umugabo ntabwo kivugana n'umugabo
Ya hagati aho ngaho nabantu mwese mwagiye muntuma ari abatafite nimero za Ezekiyeli mwese ndabikusanyije izo felicitations ndazikusanyije ndazikubwiye ati felicitations kandi amashimwe yose abantu bagiye bashima Imana kubgwawe kubgiye wanyuzemo urugendo rero wanyuzemo rw'uburibwe rw'ubuzima bw'uburibwe rw'ukubura umwana Imana ikaba yarabahaye umwana n'uko Imana nishimwe amen duha dushimi Imana hanyuma rero ndagarutse ntawe ndaje ndagarutse n'ukuri mbere na mbere kambanze ngende kubanuzo umpaye ibintu by'ukuri urambwe ngo aya namakuru nakiriye avuye muri Amerika yuko Bishop Gafaranga atari buze kurenza iminsi 3 noneho hari n'umuhanuzi ni Damuru ntigano nakibonye reka mbanze mpamagare Damuru mu kiganiro Imana ifashe mfite amayinite yanjye ntabe yashize ntabwo yashize ariko Imana ifashe pere kamaze ndebe haza kumuhamagara kandi amayinite ari mu Rwanda ry'umuntu uri muri Amerika ndaza kurikoresha iryo jwi okay nta byaba ari byiza cyangwa ngo nuko ntavuga izina rye ariko ijwi rye ndarikoresha pe amayinite ndacyafiteho reka mpamagare Damuru Damuru yitwa profete Damuru yebega ndaje ngire ndaje mubaza ati bundi ibi bintu hanuye nta makuru ari ufite cyane ubu nashaka guca impaka dongo tugereza abantu ibintu bididiyo bifite gahunda ya iryo jwi niba rihari nyabune kuze kuri uze kuri kukumvisha ndari kumvisha rwose simbyemeye se profete Damuru yesa ashimwe ubu nguhamagaye ndi mu kiganiro nguhamagaye ngira ngo mbanze imenye ubuhanuzi watambukije kuri kiranuka watambukije ubuhanuzi bwinshi akundaza kugaruka ku buhanuzi bwa Bishop Gafaranga mbanza unsuriza abantu bakurikiranye impemburo TV na kiranuka TV muri aka kanya kuko turi kumwe wangireho na Damuru TV ariko rero ndanagukumbuye Damuru TV show n'abantu nibasimbukirayo banyarukirayo bajye gukanda za subscribe nyinshi ni sawa rero tudatinze cyane ndagira ngo utubwire kuri buri abantu zohanuye kuri Bishop Gafaranga yego abo bantu harimo ndenande nibo bibuka nabonye amasura agiyezi ariko ari amasura masha icyakoza Imana igiriye neza Ndimbati mwabona mutashye Ndimbati yawe ndatayiba abakunzi ba Ndimbati n'abavandimwe be kubw'amahirwe y'Imana ashobora gutaha ashobora cyangwa wabibonye ko agiye gutaha mu batara azataha ariko haracyari n'ikintu cyitwa ikibazo nabona adahari akabazo ariko Imana irambwira ngo ni musengere mbo reka tujye kuri Bishop Gafaranga wabibonye ute nanjye ko na kuri Bishop Gafaranga nawe mu bantu nuko ngo ubundi Imana igiye gusohora bamwe yinjije yinjiza abandi muri gereza
kubera ko abo ngabo banze kumvira Imana. Hanyuma nibwo nagiye kubona mu bantu binjiye muri gereza na Gafaranga yinjiyemo. Yinjiyemo ndabona ati se uyu nguyu yakoze ikihe cyaha. Yego mba naje impapuro zigiye ziriho ibibazo. Mbona ikibazo cyamutsinze ni icy'amafaranga. Naho ngaho nagarukirije. Ubona ikibazo kigiye kumujyana muri gereza n'amafaranga? Sinzi amafaranga nimba ari umuntu yambuye nimba ari umuntu yari nimba ari amafaranga yagujije nimba ari banki yagujije ntabwo mbizi ariko ndabonye azira amafaranga. None ukimara gutanga buno buhanuzi hari amakuru wenda wigeze wakira y'abantu cyangwa se hari umuntu wigeze guhamagara akubwira ngo ibi bintu wahanuye cyangwa se ibintu wiweretswe ntabwo uri kure y'ukuri? Gusa ngewe nagize iyerekwa nijoro mbona hari umuntu uri kumpamagara ambwira ngo ibyo navuze ibyo nahanuye nibyo ntabwo ari ivangirwa. Ni iyerekwa wagize cyangwa ni umuntu waguhamagaye? Iyerekwa nagize mbona ari umuntu kandi nimero yo hanze nabona impamagara. Yereko nageze ntabwo ari ibintu byabaye ndangiza. Noneho nibwo nahise mvuga ati ibi bintu wamuga ni ibisebeye. Nibwo nafashe umwanya wo gusenga Imana. Ndasenga maze Imana ibi bintu ni ibi. Nibwo nagiye kumva nubwira mbwiye ngo nje gukura ibyaha nje gutwara ibitereko byanjye nateretse mu bana b'Imana mu bana banjye banze kunyumvira. Noneho ndavuga ati se Gafaranga yaba ibi bintu byaba ari ukuri? Ijwi ry'Imana rirambwira ngo nimubwire abe maso mu minsi mikeya abe maso. None waba wigeze umuhamagara cyangwa se waba wigeze umubwira iby'ubwo buhanuzi umubwira ko Imana yakubwiye ngo abe maso? Ikibazo nta nimero urumva uriya ni umusitari nta nimero ze ngira nshobora no kumuhamagara ntayifate. Njye nasohoye ikiganiro mubwira ngo icyo ari kumusaba ni ugusenga nanjye ndi gusenga. Nanjye ndavuga ngo abindi ndizi batakiye Imana bamenye ko bamaze kumenya ko abazahindurwa imana ikurayo ibyago. Rero ndavuga ngo na Bishop Gafaranga bishobora kuba ibi bintu koko yaba bifite munsiyo cyangwa se nanone ahimba ari Satani ushaka kumushyira muri gereza ashaka kumuteza amafaranga ariko njye nabonye azira amafaranga. Ikindi rwose n'abantu badukurikiye ntabwo ari ukuguteza ubumuga si no gushaka kumusebya sino gushaka kuzamukira ku izina kuko nanjye namaze kuzamuka nanjye ni umusitari rwose mu binyamakuru. Ndi umusitari mu binyamakuru wenda ashobora kuba afite imbaraga z'amafaranga izo ngizo ari zo kurica ariko nagira ngo mbabwire abantu nimba bamukunda ntibamusenge nimba bayibinza bamukunda rwose kugira umusengere kuko uri ibintu nabonye byinshi byingabye na by'amayeri. Abantu nibamusengere donko reka wenda nanakureke wenda unakomeze n'utuntu twawe urimo hanyuma wenda twenda turaza kongera kukuvugisha cyangwa se tuzakongera kukuvugisha Imana iguhe umugisha ariko wenda reka tugusabe nka wagize iryo yerekwa rye ukomeze umusengere. Ndiyo ndakomeza umusengere rwose pe kuko ubona biri hamwe buri musengere sawa. Sawa murakoze cyane. Ngayo nguko rero aha ngaha amaze kumva uruhande rw'ubuhanuzi nta n'ikintu njya ndenza ku buhanuzi kuko nyine buba ari ubuhanuzi nanjye niyo mpamvu ababuhanuye n'ababweretswe ibyo ni ibyabo n'Imana njye sinyangiye ikintu ndenzaho ahubwo njye ndaza ngiye kugaruka we wambwiye ko ukimara gusohora ikiganiro noneho ntabwo byaje ari ubuhanuzi cyangwa se bije ari iyerekwa cyangwa se ari inzozi we wihamagariwe mu kuri kweruye tubwire none ukuntu bimeze noneho bitari bivuye mu buhanuzi bw'abantu bumvisha uruhande rw'ubuhanuzi ariko we nyuma y'ikiganiro nyuma y'ubuhanuzi waje no guhamagara kubwirwa ko ibyo bintu ari ukuri. Njyewe ikiganiro nyine nagisohoye nk'uko nabikubwiye
ase kugisohora ngisohora nkuko umuntu atunganye muri ko telefone y'umuntu uri muri America dusanzwe tuziranye kuko ntabwo ari ubwa mbere simwe sikabiri dusanzwe tuvugana bisanzwe nk'incuti nkana musengera na wakansengera kanangira n'inama mu buzima bwose bwa buri munsi nibwo yahise amereza voicing weze cyeriwe ngamakuru nti ni meza ngo narindi kureba ikiganiro usohoye kuri gafaranga ahitarira mbwira ati ari umuntu w'incuti yanjye gutya na gutya reka nkohereze voice yiwe anyoherereje wumve anyoherereze yo voice rero amaze kwinyoreza nayumvise maze kuyumva wanyemera iyo voice tukabanza tukayumva kawe na mbere yuko ngira ibyo nyivuga reka mbanze nyohe nyishyireho nta kibazo ntabwo byoroshye sha umva ikicumwe ntabwo yagombaga gukirenza nubundi nubu ubu ngubu maze kubona iyi ntuza mpita nyoherereza wa mudamu wa Canada nyine nawe ubiri mu mwene wa ari nawe yambuye amafaranga menshi sha miliyoni 30 ubwo arabirebye arambwiye ati umva nubuka no kanya umuntuza mukozi wa Libya yaramaze kumuhamagara amaze kumubwira kugira ngo bavugane ukuntu iyi rubanza rugiye kuzagukomeza kumufunga miliyoni iranze imana ibintu twiteze ko atagomba kumara iminsi itatu ubu ngubu uriya mudamu azagenda ku wa gatatu mu Rwanda kandi agomba gushika ku wa gatanu agasanga ari muri gereza ni razima ibyo nayanjye arimo ariko ngewe ntabwo mu bamureze ndimo miliyoni 30 na miliyoni 30 urumva agiye kuzira miliyoni 30 ariko uyu mugore wavuze invoice aye ntariho nangahe yo we nabwo yambwiye urumva aye ntariho nuse ezekiye wenda mu byukuri wi aya nkaya makuru ugeze yageza kuri bishop gafaranga shopu gafaranga ntago nayamugejejeho sibyo sinda yamugezaho nshinzwe kumuha makuru ariko ni umukozi w'Imana mugenzi ntabwo nigeze mfata umwanya wo kumuhamagara mbeshye navuga ngo nafashe umwanya wo kumuhamagara icyakora ntago narinzi ko biri bugeraho namwe mumpamagara ngo mumbaze kuri ibi bintu mbisobanu uko nabyumvise none se wena damuri umukupye ntamubajije kano kantu ubundi bantuzi yahanuye yarabu ufite amakuru muri bari abantu se asengera bo hanze arori wa munoshe wa mumbwa ati ngo nyamara gutya na gutya bimeze gutya byaje gutyo nyine gutyo bitari nge nicaranye nawe mu kiganira aho nkunda gukorera ibiganiro numva arampamagaye arambwira ngo afite ubutumwa ndamubwira ngo ino buvuge araza arabutangaza mbwira ibintu byinshi nge mbanza no kugira ngo agiye kuvuga kuri kudeta yo mu Burundi wapi arangije numva azanyemo ngo hari abantu bagiye gusohoka muri gereza hari nabandi bagiye kwinjira ariko ibyo gusohoka muri gereza byo nanjye numvaga umutima namu nkomanga unyemeza ko hari abantu Imana igiye gufunguza muri gereza umutima wakukomangaga cyangwa se wakubwiraga ko ari bande bagiye gufunguka wena ntabwo navuga ngo ni barunaka kuko jyewe ejo bundi nagiye kuri gereza hari umuntu uri muri Amerika wari wansabye kujya kumusurira umwana wiwe ufunze njyayo ariko nkumva muri njyewe mfitemo ishyaka ryo kubonana na Ndimbati nkamumenyesha amakuru yuko agomba kwitegura ko agiye kuba mu bantu bagiye gutaha ibyo byo nabyiyumvagamo rero nza kugira amahirwe make sinabona uko mbimubwira kubera ko izina ry'uwo wandikishije ugiye gusurwa niwe wandikisha niwe mubonana ariko nkumva ko icyo kintu nagakwire kuhava nkibwiye Ndimbati aka kanya reka mbanze nsome iyi poste igihe gishyize kuri Twitter baravuze ngo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hari kuburanishwa urubanza rwa Wihoreye Jean Paul uzwi nka Ndimbati ukurikiranyweho ibyaha birimo kunywesha umwana inzoga no gusambanya umwana hanyuma hasi igihe kirandikira avuga ngo ni urubanza rwatangiye kuburanishwa ariko Ndimbati wagombaga kugezwa ku rukiko aburanira ku ikoranabuhanga kuko atigeze ashyirwa mu bagomba gusohoka muri gereza ya Mageragere afungiwemo mu kwiregura Ndimbati yemeye ko yabyaranye n'uwo mukobwa ariko avuga ko baryamanye yujuje imyaka y'ubukure bityo ko ibindi birego aregwa bishingiye ku
kagambane kabayeho kabifuzaga kumuharabika. Umunyamategeko wa Ndimbati yavuze ko uyu mugabo hadakwiye gufungwa kuko nta bimenyetso bifatika byerekana ko yakoze ibyaha akurikiranyweho. Asaba ko mu gufata umwanzuro w'urukiko hazarebwa no ku nyungu z'abana aba bombi babyaranye. Ndimbati yasabye urukiko ko rwamurenganura akajya mu buzima busanzwe ndetse agakomeza kurera abana be kuko abemera. Izi poste zimaze iminota 7 zigiye hanze. Ntabwo ndibuze ku sindibuze kugendera kubakoze kubagiye batera comment kuri izi poste nizingize. Hanyuma ibi bintu mwabihanuye ku munsi w'ejo. Yego. Mwe ntamwari muzi ko Ndimbati ari buburane mu munsi. Twese nabimenya ngiye bya Twitter ko ntabizi na Instagram ko ntazi kubikoresha ibyo nabimenya gusa. Naba nabimenya nange mbanaje mbikwereka hano. Ibyo sinari mbizi giye kwa gatandatu. Nibwo nagiye kuri gereza ya Mageragere. Umutima nibwo numvise angandiza icyo kintu. Yego. Sinzi niba ari ubuhanuzi bwari buturutse ku Uwiteka cyangwa ari amarangamutima yanjye. Ibyo ntabwo nari mbizi. Gusa numvaga ko ngize amahirwe nkamubona kujya gusura umuntu muri gereza, wenda umuntu akaba yemerewe kwinjira akaba yabona umuntu yumva uwabonye akaba yamusuhuza. Numvaga ko nimbonana na Ndimbati ndi bumubwire yuko agomba kuba mu bantu biteguye gutaha isaha n'isaha yataha. Gusa numva ari iryo jambo rindimo sohoka tutabonanye sinamwandikishe ngo mbimubwire. Ariko iyo nkomeza kumva ko umutima mamiriza ngo ujya kubwira Ndimbati, nari ngifite icyangombwa cy'uko nipimishije COVID nari kongera nkajya kubisaba hamuha ubutumwa bwe nkitahira. Byagenze gute kugira ngo wenda uze kumva wenda bikuvuyemo unafate n'umwanzuro kwitahira? Nakiriye icyemezo cy'itegeko rya gereza bagenderaho agenda sura uwo nari ngiye gusura, hanyuma numva ko atari ibintu ndibwirirwe mfatira umwanya uhagije wo kuvugaho. Rero mbivuze ubu ngubu ari uko numvise ko damuru yaraje mu byo yambwiye nawe yabimbwiyemo. Hambwa ati na Ndimbati ari mu bantu bashobora, we yavuze ko ari mu bantu bashobora, ndamubaza n'ubu hanuzu hanuye cyangwa ati Imana yanyeretse ko mu bantu bagiye gutaha nawe arimo. Mita rero mvuga nuko biri kose connection nimwe. Niba byiyumvamo gutyo nanjye akaba ariko mbyiyumvamo, uko biri kose nicyumvikana cyuko Ndimbati igihe kigeze ngo Imana igihano yari yaramushyizemo nkuko umukozi w'Imana abivuze akivuyemo. Imana ibishimirwe, mureke tubitegereze akivuyemo. Reka rero tubwire abakunzi ba Ndimbati n'abantu bamusengeraga cyangwa se bari bamufitiye umutwaro bose bakomeze bamufatire iry'iburyo kandi bakomeze bamusengere iki kintu yasabye cy'uko urukiko rwamurenganura cyangwa se yasubizwa mu buzima busanzwe bwo hanze kugira ngo akomeze no kwita ku bana cyane ko abemera kugira ngo kigerweho. Reka tubwire abantu bamukunda bakomeze bamusengere rwose nta kibazo. Aha hantu nakibaza ngo kuki abastari mu minsi yatambutse ejo bundi twabonye impfu z'abagabo ndetse wanabivuzeho uvuga unavuga ko hari abandi bantu bandi bagiye gukurikiranwaho. Ndabyibuka ari ikintu ndikwegeza gukorana ikiganiro nyuma yaho, ariko hari ibintu wavuze urangije nyuma yaho birasohora. Baravuze ngo umuntu witwa Nyakso na Rocky babanditseho ngo rest in peace. Hadaciye mu iminsi myinshi Nyakso bahise bamufunga. Hari ikiganiro nakoranye na Pastor Registe ndetse ku kantu tukavugamo turavuga ngo bimwe Ezekiel yavuze ngo nubona bakwanditseho rino jambo uzajya usenga kubera ko bari bafite umwuka urikurikiye. Kuki abastari bongeye gutangira gufungwa? Nyakso ejo bundi arafunzwe ndetse ko numvise amakuru runaka ko yafunguwe ariko ntabwo nda ako yarafunguwe yarafunguwe. Okay, man ishimwe. None na Gafaranga agiye gufungwa, ibi bintu byo ni ibiki? Ni ukuvuga ngo Gafaranga nkimara kubona ino voice nafashe umwanya none wo kuvugana n'uwayinyoherereje. Ikintu Gafaranga agiye kuzira miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko aka aya mafaranga akaba ari amafaranga yaturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada. Ariko ahanini hakaba harimo umuntu w'umudamu wakundanaga na Gafaranga, abyumvise
cyawe ntabwo uri kunyumva ndikukumva umuntu w'umudamu wakundanaga na gafaranga mu bijyanye n'urukundo bisanzwe ndetse bari no kuzarushinga biza kurangiraho gafaranga yerekanye undi mukobwa bagiye kurushinga akuyweho wa wundi ubare uwo mudamu uko bigiye kugenda gutyo nibwo bigiye kurangira gafaranga agejejwe mu nkiko aryozwa guhemukira igitsina gore yitwaje ko bakundanaga akayamurya muri ubwo buryo gafaranga we nago yamuriye ayamuriye by'urukundo ahubwo aramuguzaga gukora kubanguriza bitanu ukabima uwari kuguzaho ari kwandika raporo yari kumuguriza nguriza ya nguriza nguriza biza kurangira bigeze muri amafaranga none akaba hanibindi byizi company zijyanye no gukora bino by'akazi ki wari gukora Tom transfer sinzi niba ari ibyo harima andi mafaranga aturutse ku ruhande yo kumuguriza kugira ngo abone gukora neza ibyo byose biza kurangira atabashe kuba yabasha kubyishyura nuko nguko ngiye nabisobanurira nuko nguko bisobanura ko numva ari mu kaga gakomeye urya byo nabakunzi biwe nabonye hari abantu batangira kubiteraho commentaire muri nuzango ni ibiki ngo nokubasira umukozi w'Imana ariko ngiye nkurikije uko nabibwiwe n'uburyo nabiganiriho n'uwo muntu kuko numvaga iyo nkuru nsohoye ndavuga sika faranga ibi ni ukuri ariko mbonye feedback igarutse ndabane wa muntu menya azize ukuri nawe wabyiyumviye ko bitarenze ibyumwe iminsi 3 yonyine agomba kuba yamaze kugera muri gereza wumvisemo ko hari nijwi ryavuga ngo hari n'umuntu wo muri Libya wamaze no kuvugana n'umuntu wo muri Amerika simuzo wo muri Libya amubaza ukuruga urubanza rugomba kugira gute kugenda kandi kuwo muntu ngo arahaguruka ejo rose kuwa gatatu se ni hari buhaguruke aturutse muri Amerika aragera hano kuwa gatatu urumva nta kiri bukorwe cyo kuvuga ngo dusenyere gafaranga ngarafungwe ngaragira gute ahubwo icyo gafaranga yakwitabaza nona ni ukwitabaza imbaraga z'ifaranga akayishyura ubundi rubanza rukagurangira n'abantu badukurikiye wenda bamukunda niba mufashe wenda icyo kibazo kirangire niba koko gihari kuko nago turumva uruhande rwe yes kwe twumvisha uruhande rw'abo bantu twumvisha uruhande rw'ubuhanga wanasanga atari ukure amafaranga atarigeze yafata yes ntabyo birashoboka yes hey wasanga amafaranga atarigeze yafata ariko ku bantu bamukunda ku bantu bamuri hafi tokye bibaye ari ukuri bamufasha kugira ngo atajya muri kandi nawe asenge nk'umuntu w'umugabo ikindi yirenganure nk'umuntu w'umugabo niba ari ukuri kuzajya hagaragara niba ari ikinyoma nacyo kizajya hagaragara ariko ikibazo cy'abastari byo birumvikana ko Imana igomba kudukoramo akazi abastari kubera iki Imana iri kubibandaho cyane erega turi ibitabo bisomwa na bose kandi twebwe abantu benshi batugirira icyizere ariko Imana ibizi umutima dufite ibituzi kuruta uko abantu batuzi twibwira ko tumurikiye abantu ariko Imana ikabona umucyo wacu wahindutse umwijima imbere yayo niyo mpamvu rero igomba kudukoramo kugira ngo n'undi wese utekereza kuzagira icyahemuka atari n'umusitaratanazwe abone yuko nta hantu Imana igishyiramo imiyaga na Leta y'u Rwanda warabibonye ko nta hantu igishyiramo imiyaga ntihabwa igendera ku izina rya buri muntu n'Imana rero ntigendera ku izina ntinagendera kuko abantu bakuzi ni ibintu bitunguranye kumva kuri gafaranga ariko kandi nanone ni ibintu bishoboka ko n'umuntu atuye mu mubiri yirirwa mu mubiri akorera mu mubiri agendera mu mubiri ntabwo ari ibintu twakwirirwa tugira ahubwo twebwe niba tubonye ko runaka bimubayeho na runaka bikamubaho n'uriya bikamubaho twe dukora iki dusenge dukiranuka kugira ngo ibyabaye kuri uriya nawe bitazakubaho ni hatari hanyuma wenda turimo turagenda tunazatira n'umusozo kuko ntabwo turi butinde cyane ngicyo nari nkeneye kumenya cyangwa se nari ngendereye kumenya ni kubwiriya nkuru wasohoye bihuriranye n'uko wenda igihe gisohoye aya makuru nicyo dushaka kumenya hanyuma tugana ku musozo wenda y'iki kiganiro niki kintu ushobora kusaba abakozi b'Imana cyangwa se n'abandi bantu muri rusange ariko ndi hano kuri iyi kamera mu gutwi kwanjye uku gutwi uku ndimo ndumvamo ijwi ry'umuntu witwa Yago
yago yago mu bantu ntabwo ari ahandi biturutse bije none ahanganicaye mu bantu bagomba gusengerwa na wagasenga asengerwe satani yamusabye yago wa TV show nijwi ndimo ndumva rimbwira ngo mu bantu bagomba gusenga na wagasengerwa n'abamukunda bose muri rusange asengerwe satani yamusabye ni satani wamusabye yamusabiye kuki wimbaza byinshi kuko wena nkagafaranga satani yamusabye amusabye kuri ku mafaranga ayo mafaranga amusabira kuri icyo kintu cyo kugira ngo afungwe yago satani yamusabye kuki yago yasabwe na satani kandi asabwe ima satani ashaka kumuhora ibikorwa akora mbese asabwe nkuko yobo yasabwe nta cyaha ntaki cyaha afite ntacyaregwa ntacyashinjwa nta n'umutima we kuri we umucira urubanza niko numva umwuka ari kuvugana nanjye ariko asenge kuko satani yajijije yobo gukiranuka gusa n'Imana nayimutanga kubwo gukiranuka nta n'ikindi muzizi ariko nijwe ndi kumva cyo gusengera umuntu witwa yago naye ndamusengera Imana yo kabya iyi message y'inkuru mbikuriwe ihagarara bakunzi ba yago cyane ko mu bantu bangurikira benshi harimo n'abakunzi ba yago cyane ndabazi cyo tuvugana mu musengere mu kugira ngo wenda ubu busabe bwa satani bukurweho kandi cyifuza kuri satani cyo kugira ngo ibikorwa akora imirimo akora bihagarare imana imushyigikire bikomeze bikomeze kuko ari benshi cyane bakeneye yago hanyuma rekude nimero za telefone ariko utaraduha nimero za telefone nari ngusabye kugira ikintu wambwirira abakozi b'imana muri rusange kuko wari umbwiraga abakozi b'imana tugirirwa icyizere n'abantu bagiye batandukanye ku buryo rimwe na rimwe bishobora kuduteza gukora amakosa hari indirimbo ngiye kubabwira muri iyi ndirimbo iravuga ngo bene dati wacu sino Jubundi manda siganwa ndashaka kujya gusingira icyo Kristo yamfatiye harimo message ivuga ngabakozi b'Imana iwacu sino ni nayo mpamvu tudakwiriye gukora ibigaragaza ko iwacu arino ahubwo dukora ibigaragaza ko iwacu atari ino turi gusigana dukora ibintu dukiranuka ibintu byo kurya amafaranga y'abandi tubireke umuntu arya akagabuye akatagabuye ukihorera kandi Imana ntishaka ko abantu bitirirwa izina ry'Imana bajabura ngo babe nk'abahungu ba Eli baryaga inyama z'ibitambo bajabuye ntinashaka yuko kuba basambanye basambanira ku ihema ry'ibonaniro oya ibyo ngibyo nibyo bigiye gutuma Imana idukoramo kuko nigeze kukubwira ngo ntabwo Imana yakora mu basitari bisi ngo no mu basitari bo mu by'Imana inanirwe gukoramo itara ry'itabaza twahawe rero nibari muri kishe mu byiza mukuri no mu mwuka kuko igihe bibwira ko itara rimuritse ryarazimye umwijima w'icuraburindi ugomba kubagwira byanga byakunda byanga byakunda byanga byakunda byanga byakunda dusenge dusengera u Rwanda dusengera abanyarwanda n'umuntu wese usenga Imana ariko ayisenga kiranuka n'ikimana ishaka abo bagafaranga n'abandi bavuga butumwa batungurwa cyane Imana igenda ikora mu bantu ikora mu bantu aka kanimero ka telefone tugenda dushyira kuri YouTube ibikorerwaho bikorerwa mu rwihisho ntago biza public ariko bigiye kujya public Imana ibarengere hanyuma nimero yanjye ni 0787 687 6 6 niyo nimero yanjye ya telefone ibisigaye uwiteka duhana umugisha ariko murabizi ko igihugu cy'u Rwanda tumaze iminsi mike yatubuza abantu igihugu gicika umugongo yego nanone ukwezi kwa cumi
musenge imana iturindemo inkuru y'incamugongo mu gihugu message ndikumva yego kwezi kwa 10 ntabwo ari kwa 9 mu kwezi kwa 10 ubwo ni message iri kuza kubajyanye nabakunzi b'imbuga nkoranyambaga mu Rwanda ndetse n'umuntu wese ufite impano yo gusenga asenge imana iturindemo inkuru y'incamugongo mu bijyanye n'imbuga nkoranyambaga murakoze cyane bisigaye imana iduhana umugisha imana idutabare cyane iturinde inkuru z'incamugongo reka dusabire dusenge nk'ibyo bintu nka bitatu kugira ngo imana ifashe abantu muri rusange turinde iyo nkuru y'incamugongo usengere yago tusengeye na Gafaranga ndetse na Ndimbati kugira ngo bose imana iba ibagenere cyangwa se ibarebere ibakwiye tugana ku musozo mana y'ukuri yo kwizerwa turagushimiye kandi turaguhimbaje izina ryawe nirihabwa icyubahiro tugushimiye kare wovuga bikaba wategeka bigakomera mu izina rya Yesu Kristo kubw'imbaraga n'ububasha n'ubushobozi by'umwuka wera nsengeye uyu munyamakuru yago nsengeye Gafaranga nsengeye abakunzi b'imbuga nkoranyambaga mu gihugu cy'u Rwanda mu izina rya Yesu Kristo kandi nsengeye n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange kubera kuri imana nziza kandi yera ikiranuka nasomye ijambo rirambwira ngo naho wababaza umuntu oya ntabwo uzamubabaza iteka niyo mpamvu nsengeye abe bene data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turategeka kubw'ububasha n'ubushobozi turategeka kubw'ijambo ry'imana turategeka kubw'umucyo w'imana kugira ngo imbaraga z'imana zigaragare n'ubutware bw'isumba byose cinkoni zamba kuri yago cinkoni zamba kuri Gafaranga cinkoni zamba ku gihugu cy'u Rwanda uturinde inkuru y'incamugongo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kandi ubutware bw'isumba byose bugaragare mboneyeho gusengera urugaga rw'inkuru mbuga nkoranyambaga kugira ngo imana y'ukuri yigaragaze muri byose mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen.